quand soudain, c'est l'explosion. La puissante radiation brûle la couche supérieure de l'atmosphère. ubwo ni ukuvuga ko utazatungurwa nuko imyumbati n'ingano by'ahazaza ushobora kubitera rimwe ubundi ukabyara umwana akarinda agira imyaka 20 ikiriho utarongera gutera indi usarura gusa kandi buri mwaka. Is one of the most recognizable in history. But why are such important images so grainy and hard to see? And we're getting a picture on the TV. You got a good picture, huh? NASA claims it's the result of 1960s technology. Wari uzi ko mu myaka miliyoni 65 ishize ikibuye kingana n'urusisiro cyahanutse mu isanzure cyashwanyukiye mu muhora wa Yucatan, iturika ryari rifite miliyoni 100 za megaton. Mu kwisekura ku butaka cyazamuye amamiliyari y'ibice by'amabuye mu kirere bifukura umuri rw'izuba. Bivugwa ko iriturika ryaje no kwangiza imera byinshi cyane byaba ari ryo ryateje izimira ry'inyamaswa za dinosaure. Isi irakomeza guhinduka uko bwije nuko bukeye. Igipimo cy'ubushyuhe kirakomeza kuzamuka. Haravuka indwara z'ibyorezo zitahoze ku isi, byose bikiyongera ku mpuha z'intambara, kurangira ku isi no kugwirwa n'ibiturutse mu isanzure ejo cyangwa ejo bundi. Inkomoko y'ibi byose irakomeza guteza urujijo, kimwe no kutavugwaho rumwe kw'inkomoko y'ubuzima dufite. Hari byinshi bikunyura mu matwi ndetse bikakuza mu bitekerezo kuko bisa n'amayobera cyangwa se bitavugwaho rumwe. Kurikira ikiganiro sobanukirwa kuri radio Isango Star 91.5 no kuri wa#isangostar.rwa. Airtel, kuko u Rwanda rukwiye ibyiza. Ndabasuhuje, nitwa Ismael Mwanafunzi. Aka kanya ushobora kubura ahantu hari hose ku isi uri mukora imwe mu mirimo yawe ya buri munsi. Buri munsi tubyukira mu nyubako zimwe tukirirwa dukora imirimo isa niyo twahoze dukora ejo kugira ngo tubeho nk'uko twabaye ejo hashize. Nyamara birasa naho buri munsi mushyuza n'ibyawo. Birasa naho hari ikintu cyahindutse. Mbere twabagaho mu buzima busa n'ubwisanzuye. Uyu munsi imibereho yacu ipanze ku murongo udahinduka. Bishatse kuvuga kwaguka, kwiyongera. Uyu munsi turi miliyari 7 kuri uyu mubumbe. Umubare wacu wikubye inshuro 2 mu myaka 45 yonyine ishize. Loni ivuga ko mu mwaka wa 2050 tuzaba twariyongereyeho 30%, dusigaye turi miliyari 8.9 mu isi. Urebye imibereho, imiturire n'ubucucike bwacu ku isi, harababona ku isi yamaze kugeza ku gipimo cy'abantu ntarengwa igomba gutunga. Abahanga mu miturire bemeza ko isi idafite ubushobozi bwo gutunga abantu bikubye 2 abitunze uyu munsi. Ni ukuvuga ko isi idashobora gutunga miliyari 14 z'abantu. Gusa niba uyu muvuduko turimo kwiyongeraho ukomeje uko, ibi bizatubaho nubwo ntawe uzi igihe bishobora kuzabera. Umunsi tuzisanga twikubye 2 mu isi, nta kintu kiyongereye ku ngano yayo, nta kintu kiyongereye ku mazi dukenera, nta kintu kiyongereye ku mwuka duhumeka, nta n'ikiyongereye ku biribwa turya. Bizagenda bite? Ibi ni ibitekerezo by'abahanga mu gukeka ibishobora kuzabaho bashingiye ku byo babona ubu. Iki ni ikiganiro sobanukirwa gitegurwa ku bufatanye na Airtel. Airtel, kuko u Rwanda rukwiye ibyiza. Narebye filime mbara nkuru yitwa Et si la population mondiale doublait. Nanasomye ubushakashatsi bwa Marcel Lachivier wo muri kaminuza ya Paris. Ubushakashatsi yise Les projections avant l'époque contemporaine. Muri ubu bushakashatsi iyi ngingo tugiye kuvugaho Lachivier ayivugaho guhera kuri page ya 28. Ikaze. Iyi si ntabwo yaremwe imeze uku. Isi ibona izuba bwa mbere ntabwo yahasanze abantu, ahubwo abantu nibo bayisanze aha. Mu mwaka wa 2560 mbere ya Yezu Kristo, ubwo hubakwaga piramide zo mu Misiri, iyi si yari ituwe n'abantu miliyoni 30. Hashize imyaka 4000 ubwo hubakwaga umujyi wa Londres, abatuye isi bageze kuri miliyari ku nshuro ya mbere. Hashize imyaka 80 hatangiye kubaka umujyi wa Londres, abatuye isi bari bamaze kugera kuri miliyari 2. Umuvuduko munini byumvikanira buri wese.
ejo bundi mu 1975 abatuye isi bari bongeye kwikuba kabiri bamaze kuba miliyari enye. Kuva icyo gihe umubare w'abatuye isi ntiwasibye cyangwa se ngo ugabanye umuvuduko mu kwiyongera kwacu. Ubu ndajya gusoza iki kiganiro mu isi havutse abana 7938. Kugira ngo mbone uyu mubare nafashe umubare w'abana 4.41 bavuka buri segonda nk'uko bivugwa na UNICEF. Nkuba 60 mbona abana bavuka buri munota umwe, maze mbikubana 30 mba mbonye abana baza kuba bavutse mu minota 30 igiye kuza. Buri mwaka ku isi hiyongeraho abantu bakubye inshuro 10 abatuye umujyi wa New York, kandi New York ituwe n'abantu 8,445,837. Uyu muvuduko nukomeza gutya nk'uko abashakashatsi babivuga, umubare w'abatuye isi uzikuba kabiri mu myaka 59 igiye kuza. Ibi nibiramuka bigenze uko tuzagira ibibazo byinshi cyane. Benshi bavuga kuko tungana uyu munsi bihagije rwose ku buryo nta wundi muntu n'umwe dukeneye ku isi. Nituramuka tubaye miliyari 14 ku isi, buri gihugu cyose kiri kuri uyu mubumbe kizakorwaho n'ingaruka. Tuzaba dutuye mu mubumbe udashobora kwihaza mu kintu na kimwe usibye kuba turi benshi. Abantu bose bari muri iyi si dukeneye ibyo kurya n'amazi. Buri wese kandi muri twe akeneye kubona igisenge hejuru ye. Ibihugu byose mu isi bizaba bifite amasura mashya. Muri buri gihugu buri mwana uvutse azajya barurwa, kuko buri wese uvutse bizajya bifatwa nk'inkuru mbi kurusha uko byakabaye impundu. Ibihugu byose bizashora amafaranga mu kubaka imiturirwa. Ibihugu bimenyereye ubwubatsi nk'Ubushinwa bizaba bifite inyubako zipima metero 800 z'ubutumburuke. Ku isi hose hazaba huzuye amashantiye y'ubwubatsi kugira ngo miliyari 14 z'abantu zibonaho kurambika umusaya. Imijyi ikomeye nka Los Angeles iherereye hagati y'imisozi n'inyanja bazaba babyaza umusaruro buri kabanza kose katubatse, bakubakaho gutuza abantu. Ibice byubatsemo ibikorwa rusange nka za stade nabyo bizubakwamo aho gutura. Aba architect cyangwa se bamwe bakora imbata z'amazu bazaba bakorera ku muvuduko munini cyane kugira ngo buzuze amazu vuba mu buryo bwose bushoboka. Imiturirwa itarigeze kubaho niyo izaba irimo izamurwa. Inyubako z'amagorofa 200. Iyi miturirwa izaba iremereye cyane ku buryo hari izaba ipima toni miliyoni. Igisubizo mu kurinda ubu buremere guteza ingaruka bizaba ari ukubaka hari ubutaka bukomeye ku buryo buhagije kugira ngo zitarindimuka. Icyo gihe nibwo noneho imiturirwa izaba ikabakaba ibicu bitari ibyo bavuga ubu. Mu gihe amamiliyari y'abantu azaba ategereje aho kurambika umusaya, umubyigana ahantu hose uzaba uca ibintu. Imiryango izaba ibyiganira mu tuzu duto cyane. Uyu mubyigano si cyo kibazo cyonyine. Ibura ry'ibyo kurya rizaba ari ikibazo gikomeye. Uyu munsi ahahingwa ku isi hangana nka Amerika y'Amajyepfo yose. Kugira ngo isi itunge miliyari 14 z'abantu bizasaba ko hahingwa ahantu byibuze hangana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika inshuro 2. Amashyamba niyo azabigenderamo bwa mbere. Ibihumbi birometero kare by'amashyamba bizatemwa kugira ngo haboneke imirima. Gusa bizasaba umwaka wose kugira ngo hahabe imirima kandi ubutaka butunganywe bufumbirwa kugira ngo buhingwe. Ibihugu bifite inzara kandi bizerekeza amaso yabyo mu nyanja n'ibiyaga. Abantu bazaroba amafi hahandi bazakora inshundura zishobora gukura ifi ku kilometero kimwe mu mazi. Mu Bushinwa, igihugu cya mbere kiroba amafi menshi mu isi, miliyoni 4 za toni z'amafi zizarobwa buri kwezi. Imbaraga zizakoreshwa mu kugemurira ibyo kurya abaturage bashonje zizatangira kugira ingaruka ku bikorwa remezo by'ibanze. Amakamyo ibihumbi yuzuye ibyo kurya azajya bari mu mihanda ijoro n'amanywa. 1/3 cy'imihanda mu isi izaba ikeneye gusanwa kubera kunyurwamo n'abantu n'ibinyabiziga byinshi. Aha hazaba hashize amezi 6 yonyine tugeze kuri miliyari 14, ariko isi ntabwo izaba ifite ubushobozi bwo kudutunga. Dukeneye kurya no gutura utanirengagije ko ibibi bizaba bikidutegereje. Iki gihe hazaba hari ibura ry'amazu ritigeze kubaho mu mateka ya muntu. Miliyari 3 z'abantu bazaba badafite aho gukinga umusaya. Abasanzaburi cyangwa se abatageraho kuba bazaba banirarira mu busitani bwa leta aho buri hose mu isi. Imiturirwa miremire bikomeye izaba yaramaze kubakwa na za leta izatuzwamo abantu, ariko nabwo mu buryo bucucitse. Imiturirwa nk'iyi izubakwa ku mpande enye z'isi. Imyinshi izaba yubatswe ku buryo ifite imyenge minini ku gasongero kugira ngo imiyaga ikomeye ibona hica. Kwa kubaka imiturirwa huti no gucuranwa ibibanza bizagenda bigira ingaruka, kuko hari amazu bizamenyekana ko yagiye yubakwa ahantu hatari heza
maze nyuma rindimuke. Aha benshi bazahagwa kuko amazu azaba afite ubucucike bw'abantu. Bivuze ko aparitema imwe ishobora kuzajya iturwamo n'imiryango 3. Ikinyejana cy'inzu imwe ku muryango kizaba cyararangiye. Umubare w'abaturage mu mijyi uzazamuka cyane. Kubaka inzu y'ibiti bisaba byibuze ibiti 100. Kubaka amazu miliyoni 5 bizasaba gutema ishyamba ringana nibura na 1/2 cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Isi izaba yuzuyeho inkovu zo gutemwa kw'amashyamba, kandi igiti si wo mutungo kamere uzashira wonyine. Mu mijyi nka New York, ibigo bikwirakwiza amazi bitanga amaritiro y'amazi miliyari 3.8 buri munsi. Kuri iyi nshuro abantu bakenera kwiyuhagira no gukoresha amazi muri rusange bazaba barikubye 2. Ingingo isobanura ko n'urugendo amazi akora mu ruhombo ruzaba rwarikubye inshuro nyinshi mu mpombo nazo zishaje. Aha impombo zizatangira kujya ziturika amazi yamaze gukoreshwa n'ayanyura mu mpombo atangire kwivanga n'atarakoreshwa. Amazi akoreshwa azatangira kwandura bikomeye. Ibura ry'amazi meza rizatangira guteza indwara za hato na hato mu isi. Indwara zacitse mu isi zizatangira kugaruka. Kubura amazi meza kizaba icyorezo cya mbere cy'uko kwiyongera kw'abatuye isi. Uyu mubumbe dutuye ufite amazi menshi cyane kuko amazi agize 70% by'ubuso bwose bw'isi. Gusa menshi muri aya ni amazi arimo umunyu atakoreshwa mu gihe uyu munyu utakuwemo. 3% by'aya mazi yose afungiye mu rubura n'ibibuye by'amazi ku mpera z'isi. Ubundi tubeshejweho na 1% by'amazi ari ku isi. Amazi kuri ubu afatwa nk'isoko idakama mu bihugu bikize, iki gihe azaba ari umutungo w'agaciro ntagereranywa. Uyu munsi mu bihugu bikize umuryango umwe ukoresha litiro 870 z'amazi mu koga, gufura no koza ibyo kurya n'ibikoresho byo mu gikoni. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika 1/3 cy'aya mazi bayuhira ubusitani. Iki gihe aya mazi azaba ari akahise. I Londres miliyoni 12 z'abaturage batunzwe n'amazi ava mu nzuzi. Mu nzuzi, ibiyaga n'inyanja igipimo cy'amazi kizamanuka ku buryo amato azatangira guhagarika ingendo. Ibigo bikwirakwiza amazi bizakunda gutangaza kenshi ko amazi ari bubure mu bice bitandukanye by'ibihugu. Abanyamerika bafite umuco wo kumena 40% by'ibyo kurya bahaha. Kuri iyi nshuro buri kintu cyose kiribwa kizaba ari cy'agaciro mu gutunga miliyari 14 z'abantu. Hazatezwa imbere ibihingwa bidakenera amazi menshi. Mu malaboratoire yo mu Bushinwa bazakora ibigori bikuzwa n'utuzi duke cyane. Ubwiyongere bw'abantu buzatuma hakoreshwa ingufu nyinshi z'amashanyarazi, kandi havaho hashobora kutaziyongera. Muri Amerika y'Amajyaruguru uyu munsi barimo kongera umubare w'ingomero z'amashanyarazi bafite, gusa bazategereza imyaka 10 kugira ngo zitangire gutanga amashanyarazi. Mu gutegereza, amakara gakondo niyo arimo kwibandwaho. Mu Bushinwa buri cyumweru bakora santarare enye z'amakara gakondo. Amerika y'Amajyaruguru nayo irimo irabigenza uko. Amatara y'ahantu hatarara abantu azajya azimywa mu ijoro. Isi izaba igoye cyane no gukemura ibibazo bya miliyari 14 z'abaturage bayo. Mu myaka 5 yonyine ibigo byinshi bizatangira kubona ingaruka z'umusaruro muke w'ubuhinzi. Muri Amerika intambara hagati y'abapolisi n'amabandi izafata indi ntera. Ibihumbi by'amamiliyoni y'abantu bazaba batakigira akazi. Isi izaba ariho hantu habiho gutura. Kubera izamuka ry'ibiciro ku masoko n'ihananuka ry'ubukungu, urugomo ruziyongera cyane. Abantu bazajya biba amazi nk'uko batobora amaduka uyu munsi cyangwa amazu. Umutekano w'abantu uzaba uri mu kaga. Kubera ingamba zikomeye zo gushaka amashanyarazi, ikirere uyu munsi kirakomeza kwangirika. Mu Bushinwa 75% by'amashanyarazi aturuka ku gutwika amakara gakondo. Ibyotsi bisa n'ibitwikira izuba. Iki gihe bwo biziyongera kuko gushaka amashanyarazi nabyo biziyongera. Muri Amerika ibyotsi biturutse mu Bushinwa biziyongera ku iyanduzwa ry'ikirere cyaho bikorwa na miliyoni 5 z'imodoka zo muri California honyine. Ikirere cya California kizijima mu minsi myinshi. Aha naho indwara z'uruhumekero zizaba ari nyinshi. I Londres naho ingaruka zizaba ari nyinshi cyane. Mu 1952 I Londres hapfuye abantu 12,000 kubera kwijima kw'ikirere n'ibyuka bibi. Kuri iyi nshuro hashobora kuzapfa abarenza aba. Imwe mu mitungo kamere y'uyu mubumbe izaba irushaho kugenda icyendera. Inzego z'igisirikare zifite intwaro ziremereye nizo zizaba zirinda amavomero mu rwego rwo kuhacungira umutekano kuko amazi azaba ari imari ikomeye.
imiryango mu bihugu bikize izaba ibona amazi amasaha make ku munsi. Imijyi minini nka Los Angeles itunzwe n'amazi ava mu ruzi rwa Colorado, kandi si wo mujyi wonyine Colorado itunze. Gusa iki gihe abitunze baziyongera cyane, kuko abarenga 25,000 baturutse mu mijyi itandukanye hirya no hino bazaba barimo bagira uruhare mu gukomera uruzi. Uyu munsi hari inganda zishinzwe gutunganya amazi arimo umunyu agahindurwa amazi meza abantu banywa. Uyu munsi abantu badutwara amazi menshi ni abahinzi buhira imyaka. Abahinzi bo mu mijyi izwi nka Los Angeles buhiza amazi aturutse mu ruzi rwa Colorado, bakabifashwamo n'urugomero runini ruzwi mu isi rwitwa Hoover. Gusa iki gihe urugero amazi agezeho muri uru ruzi rwa Colorado ntiruzaba rusiba kumanuka. Mu Misiri umujinya uziyongera no kureba n'ayingwe kubera uruzi rwa Nile. Uyu munsi hari ibihugu 9 bibeshejweho na Nile mu birebana n'amazi, kuko Misiri ari cyo cyerekezo cy'uru ruzi. Buri gihe yumva ariyo ntare mu ishyamba niba Nile ari ishyamba. Iki gihe Misiri ishobora kuzarashisha bya roketi urugomero rwa Merowe ruri mu majyaruguru ya Sudani rutangira amazi ya Nile. Ahantu hose mu isi amoko y'amafi azaba yaramaze kuzimira. Mu rwego rwo kuyasimbura, uburobyi buzaba bwarateye imbere ku buryo hazaba harakozwe ubwoko bushya bw'amafi burenga miliyoni, ariko ntabwo buzaba buhagije ngo budutunge turi miliyari 14 mu isi. Abantu benshi bazahungira mu bihugu bigifite ibyo kurya n'amazi. Uyu munsi umubare w'abimukira bambuka inyanja bajya i Burayi urakomeza kuzamuka, ari nako benshi bahasiga ubuzima. Iki gihe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika birashoboka ko zizavuga ko zimaze kuzura abantu. Umusaruro w'ubuhinzi uzaba warabaye agatonyanga mu nyanja. Nyuma y'imyaka 7 tubaye miliyari 14 mu bice bya Afurika yo hagati, ni ukuvuga hano dutuye, abantu bashobora kuzahunga bajya gushaka amazi. Bazabita impunzi z'amazi. Mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika imiturirwa izaba imeze nk'amashyamba yegeranye cyane, kandi hacyuzuye amashantiye y'ubwubatsi. Gusa ibura ry'amazi n'amashanyarazi bizageraho bica intege ubwo bwubatsi. Ibura ry'aho gutura kizaba ari kimwe mu bibazo by'ingutu. Mu mihanda ubuzima buzahinduka cyane. Nyuma y'imyaka myinshi hari umubyigano w'amamodoka mu mihanda, za leta z'ibihugu zizabuza abantu kugenda mu mamodoka yabo ku giti cyabo. Abantu bategekwe kugenda mu mabisi rusange, ku magare no kugendesha amaguru. Amasoko atanga ingufu z'amashanyarazi nayo azaba yarahindutse. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zubatse amamiliyoni abarirwa mu 10 y'amasantarare y'ingufu za nucleaire yo gutanga amashanyarazi. Gusa ayatanga 25% byonyine by'amashanyarazi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikenera. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zinifashisha imirasire y'izuba. Amagana y'ibirometero kare mu butayu bwa Arizona byuzuye za panneaux solaires zicanira Amerika. Ibindi bihugu bikize nabyo byifashisha iby'isi itangira ubuntu, umuyaga. Gusa hano kugira ngo ucanire ingo 10,000 bisaba kuba ufite tribune cyangwa se bya byuma byikaraga bitanga umuriro uva ku muyaga, nabyo byagusaba kuba ufite 10,000. Gusa ikibazo cy'uyu muriro nuko hari igihe izuba ritava cyangwa se umuyaga ntuhuhe. Igice kinini cy'aya mashanyarazi akoreshwa mu mijyi. Muri iyi si ya miliyari 14 z'abantu, imijyi izaba ari cyo gisubizo cy'ingenzi ku bibazo. Gusa amazi azaba akiri ikibazo cy'ingutu ahantu hose. Muri Amerika umujyi wa Los Angeles wonyine ufite inganda zirenga 10 zikura umunyu mu mazi awufite kugira ngo abashe kunyobwa no kwifashisha bisanzwe. Gusa amashanyarazi akenewe ngo izi nganda zikore azaba yarashize. Amazi asanzwe ari mu umunyu uzagumamo nyine. Mu byaro nabo bazatangira gukorwaho n'ikibazo cy'amazi. 2/3 by'amazi yose yo mu isi akoreshwa mu kuhira imyaka mu buhinzi. Amasoko akomeye y'amazi azagenda kamwe kuri imwe. Mexico ituwe na miliyoni 36 z'abaturage. Mu bushyuhe bukomeye abaturage bazakamya cyane ibirombe n'ibinogo by'amazi bafite. Uyu munsi mu Buhinde hari ikibazo gikomeye cy'ubushyuhe bukabije, ariko hari abantu barimo gupfa kuko batabona amazi mu buryo bwihuse. Inyubako zizagenda zihirima imwe kuri imwe nyuma y'uko amafondasiyo akakaye bikomeye. Ibi nabyo bizateza ubuhunzi. Ibyaro byo ku isi abantu bazagenda babishiramo kubera kubura amazi. Imipaka yose y'ibihugu byo mu isi izaba yuzuye habiswe impunzi z'amazi. Hari abazajya mu mihanda bigaragambya basaba amazi. Ubucuruzi buzahagarara mu bihugu bitagira amazi. Imiturirwa myinshi yubatswe nyuma y'ubwiyongere bwacu izaba yarabaye nk'ubutayu.
noneho imigezi imwe n'imwe izaba yarakamye burundu. Imirima yari icyizere cy'uyu mubumbe izaba yarumagaye. Abahinzi bazaba basigaranye igisubizo kimwe cyo kugenda bakajya hariho hose haboneka amazi n'icyizere. Ahari amazi azaba yanduye cyane biturutse ku mafumbire n'inyongeramusaruro zatewe mu mirima ikabura amazi. Amazi yo kunywa icupa rizaba rigura $7. Aha amazi azaba ahenda kurusha peteroli. Ikiremwa muntu gikeneye byibura litiro 2 z'amazi ku munsi kugira ngo kibeho. Nyine hatari amazi mu minsi 2 umubiri utangira kumagara. Utihagarika ntubiri cyuya niwo mwuma nyine w'ukuri. Imigezi yose isigaye itemba izaba irimo amazi yanduye. Ifumbire zishyirwa mu butaka nizo zikuza ibyatsi by'ama algae biba munsi y'amazi. Aya ma algae iyo ashaje agapfa atuma amazi atagira umwuka wa oxygene. Iki gihe amafi ari mu mazi adafite oxygene arapfa. Nta n'ibindi byatsi byazamuka ngo bikure. Muri Amerika ya ruguru impunzi z'amazi zizahunga zerekeza ku cyafatwa nk'isoko y'amazi mu isi, mu biyaga bigari. Agace k'ibiyaga bigari muri Amerika ni hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Canada. Hari ibiyaga 5 bihahuriye byavutse mu myaka 2012 ishize. Byakomotse mu rubura rwinshi cyane rwahashongeye. Iki gihe aha naho nta buhungiro buzaba bugihari. Chicago, Detroit na Toronto nabyo bizaba byumye. Ariko ibi byose nubwo bizaba bimeze uko, hari indi soko y'amazi kandi meza izaba igihari. 2/3 by'amazi meza atarimo umunyu ashobora gukoreshwa byibera muri glace polaire cyangwa se muri rwa rubura rukomeye rwo ku mpera z'isi. Kuri cercle polaire ya ruguru cyangwa se ku iherezo ry'isi rya ruguru, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizajya kumanyura ibibuye binini by'urubura byo kuvanamo amazi akoreshwa n'imijyi yo ku mpande nka za San Francisco na New York. Aha ubuzima bubi buzaba bukomeje ku mamiliyoni y'impunzi zagiye gutura mu biyaga bigari muri Amerika. Uduce cyangwa se amakaritiye y'amazu y'amahema azaba ari menshi iki gihe. Ubwiyongere bwacu buzaba bwarateje ubuhunzi bwa mbere mu mateka y'ikiremwa muntu. Muri Afurika mu myaka 35 hazaba harapfuye miliyari y'abantu. Imijyi minini mu isi izaba ituwe na miliyoni zitari munsi ya 35 z'abaturage buri umwe. Mu ijoro iyi mijyi izajya igaragaramo amatara make cyane, ahandi hose ari mu icuraburindi. Ubukungu bw'imijyi itegereye amazi buzaba bwararangiye. Inzara izaba yarahitanye amamiliyari y'abantu. Umubumbe ntuzashobora gusubiza ibibazo byacu. Nyuma y'imyaka 35 tubaye miliyari 14 z'abantu ku isi, abantu bazaba barapfuye, abandi batakiri mu byabo. Abatuye isi bazagera aho babe miliyari 4. Bizasa naho isi itangiye bushyashya. Mu nyanja n'ibiyaga amafi azatangira kongera kuvuka buhoro buhoro nyuma yo kumarwa n'uburobyi burengeje urugero. Amashyamba azongera kwigarurira ubutaka yari yarahoranye mbere y'uko abahinzi baza ku isi. Ku nshuro ya mbere nyuma y'imyaka ibarirwa mu binyacumi, imigezi izongera gutemba ifite amazi y'urubogobogo, idaciwe intege no kuhira imyaka cyangwa kwifashishwa n'abatuye imijyi minini. Gutekereza cyane ku isura y'iyi mibereho ni imwe mu ntwaro zikomeye zifashishwa mu guhamagarira abantu kuboneza urubyaro no kubyara bake. Izi ngaruka zose nubwo zitagera kuri urwo rugero, ariko umuvuduko w'ubwiyongere dufite uragaragaza ko bishoboka rwose ko twazikuba kabiri mu myaka itazwi nihatagira igikorwa ngo kwiyongera kwacu bihagarare. Kuva mu mwaka w'1970 Leta y'Ubushinwa yo yashyizeho politike yiswe One Zishao. Iyi ni politike yo guhamagarira abantu gushaka bakuze ku buryo mubyara rimwe mugahita mucura rwose. Mu 1979 bwo hatangijwe politike yo kubyara umwana umwe. Politike yanavuguruwe mu 2013 aho buri muryango usaba kubyara umwe wenyine ntakurikizwe mu rwego rwo kugabanya ubucucike bw'abantu. Ikiri ukuri ni uko uyu munsi amamiliyoni y'abantu yicwa n'inzara mu isi. Imijyi myinshi ifite ubucucike bukabije kandi ubukene ntibusiba kuzamuka. Mu myaka igiye kuza
ibi bibazo bishobora kuziyongera, ariko bishobora no kutiyongera hafashwe ingamba zo kugabanya ubwiyongere bwacu. Benshi bemeza ko ibiganza by'isi byuzuye ku buryo idakeneye abandi bantu, nyamara abaturage ntibareka kwiyongera umunsi ku wundi. Nsoreje ikiganiro sobanukirwa cy'uyu munsi. Nyandikira ingingo cyangwa igitekerezo ku nsanganyamatsiko wifuza ko twazaganiraho ubutaha kuri page ya Facebook Isango Sobanukirwa. Nitwa Ismael Mwanafunzi, nari kumwe na Airtel. Airtel, kuko u Rwanda rukwiye ibyiza. Quand soudain, c'est l'explosion. La puissante radiation brûle la couche supérieure de l'atmosphère. ubwo ni ukuvuga ko utazatungurwa n'uko imyumbati n'ingano by'ahazaza ushobora kubitera rimwe ubundi ukabyara umwana akarinda agira imyaka 20 ikiriho utarongera gutera indi usarura gusa kandi buri mwaka. Is one of the most recognizable in history. But why are such important images so grainy and hard to see? And we're getting a picture on the TV. You got a good picture, huh? NASA claims it's the result of 1960s technology. wari uzi ko mu myaka miliyoni 65 ishize ikibuye kingana n'urusisiro cyahanutse mu isanzure cyashwanyukiye mu muhora wa Yucatan, iturika ryari rifite miliyoni 100 za megaton. Mu kwisekura ku butaka cyazamuye amamiliyari y'ibice by'amabuye mu kirere bifukura urumuri rw'izuba. Bivugwa ko iri turika ryaje no kwangiza ibimera byinshi cyane, byaba ari ryo ryateje izimira ry'inyamaswa za dinosaure. Isi irakomeza guhinduka uko bwije n'uko bukeye. Igipimo cy'ubushyuhe kirakomeza kuzamuka. Haravuka indwara z'ibyorezo zitahoze ku isi, byose bikiyongera ku mpuha z'intambara, kurangira ku isi no kugwirwa n'ibiturutse mu isanzure ejo cyangwa ejo bundi. Inkomoko y'ibi byose irakomeza guteza urujijo, kimwe no kutavugwaho rumwe kw'inkomoko y'ubuzima dufite. Hari byinshi bikunyura mu matwi ndetse bikakuza mu bitekerezo kuko bisa n'amayobera cyangwa se bitavugwaho rumwe. Kurikira ikiganiro Sobanukirwa kuri radio Isango Star 91.5 no kuri wa3.isangostar.rwa. Airtel, kuko u Rwanda rukwiye ibyiza.